Biriwe. Biriwe nam. Mwakoze kwemera iki kiganiro kugira icyo mutubwira. Ushobora kutwibwira mu magambo make? Oui. Nitwa Eric Maniriho. Niyo mazina ababyeyi bampaye ariko izina ryo muri karitsiye nakuranye naryo ni bakunda kunyita Matata. Nkaba naravukiye ku Ryinyo muri segiteri Ryinyo muri komine Nkuri muri Ruhengeri. Bo nkaba narize amashuri abanza ku Ryinyo kuri primaire ya Ryinyo. Nkaba mvukana n'umukobwa umwe mushiki wanje twavutse turi babiri. Ndumva aribyo nababwira. Muri 94 wari ufite imyaka ingahe? 94 nari mfite imyaka, ngiye kuzuza imyaka 6. Navutse muri 88. Wari ukiri mutoya, hari ikintu ubyibukaho icyo gihe? Ibyo nibuka ni nabonaga ko hari ikibazo amfete, nibuka ibintu vagi amfete, nabonaga abantu ikivunge cy'abantu bari kugenda, kabona amazu ari gusha. Ariko turi kugenda nyine turi guhunga abantu bari kugenda n'amaguru benshi ariko ntabwo nibukaho grand chose kose. Aje guhunga ukomeza muri Congo? Wewe narahunze ngera muri Congo twiinstara mu nkambi ya Mugunga kugeza nyine igihe attaque ya mbere ya FPR yabereye nibwo naje gutaha nsubira mu Rwanda. Hari nka ryari nibwo byibuka? Hari muri 95 nibwo batatse Congo bwa mbere inkambi, nibwo batatse rero njye ndi muri groupe itarakomeje, njye nahise ndi mu bantu bahise basubira mu Rwanda ndi kumwe na murumuna wa mama. Nuko tugeze mu Rwanda mfete ntabwo ahita gusubira kuri ahantu iwanyu mwabanzaga kunyura mu nkambi ya transit amfeti muri Nkamira ni muri Gisenyi, niho abantu bose bagombaga kunyura bavuye muri Congo. Noneho bakabanza bafata abantu bashaka siritu b'abagabo bavuga ko harimo abasirikare, noneho nyuma bakaza kuribera abagore n'abana, ubwo abandi bakabasigarana. Iyo babajyanaga ntabwo tuzi babajyanaga pure, gusa abo twashoboye kubona bavuga ko bari bafunze, abandi nyine barapfuye. Nyuma y'izo nkambi ya transition mwaje gusubira iwanyu? Amfete kubera ko bari batera inkambi amfete abantu bagiye baratatana, noneho njyewe naje gutahana na murumuna wa mama Jistoma. Noneho kubera ko ntabwo twe tuzi situation yo kurya inyuko yari imeze, noneho murumuna mama we twarajyanye iwabo muri Mukingo aravuga ati reka tubanze tunyure mu rugo tubanze tujye kureba nubwo ndumvira apure kuntu ibintu bimeze. Ubwo nyuma twageze nyine iwabo muri Mukingo ariko ntabwo nahatinze, noneho nyuma nza kurejwanya famille kote papa kurya inyo nyine iwacu. Ubwo naje kuhagira nsanga sogokuru yaratashe na nyogokuru yaratashe n'aba data bacu babiri nabo baratashe ariko abandi barakomeje, abandi ntabwo bigeze bagaruka. Nuko ubwo nyine tubaho ngaho. Ubuzima bwari bumeze gute umaze gutahuka? Amfete hari ikintu deja hari ikintu cy'ubwoba kubera ko no kuri kote ya mama par exemple kubera ko bari bafite nabo yari afite basaza be bari abasirikare, hari harimo ikintu cy'ubwoba ubona inkotanyi zisa n'iziri gukora amalisite y'abantu b'abasirikare. Noneho ubwo navuye kuva aho ngaho nsanga no kurya inyo sete byariramiye mushoza, ikintu wenda kurya inyo cyadufashaga ni uko ahantu inkotanyi zari ziri ni mu Mukamira niho kuri 45 minute uvuye iwacu, ko ntabwo twazibonaga ariko zari zifite deja abantu b'abakada amfete fe abakada menya iterime twarakoreshaga ntabwo ariyo, ariko naba informateri amfete bazaga kuneka ukavuga ati hari kwandi eske bari he. Ubwo naho nyine twarahageze nubwo aho tutabonaga inkotanyi buri munsi nk'uko nazibonaga kote yuko abamama aho bari bameze nk'abantu
mu gasantre bita mu byanga aho gatoya aho narazibonaga ariko ubona ko hari ikintu kikino vapa ubwo rero naho iwacu nubwo position z'inkotanye za ziri MP kure ariko déjà abo bantu babemformateri bazu bari baratugezemo ubwo nyine twabaye aho ngaho kugeza muri 96 aribwo nabonye ariko twanatangiye kubona inkotanye ziri kwica umuntu officier Romanfete byagenze gute wabitubwira uko wabibonye en fait ukuntu byatangiye iwacu kuryinyo hari mu gitondo icyo gihe hari kuwa kane ndanabyibuka kuba ku isoko ryo kumukamira rirema ryaremaga kuwa mbere no kuwa kane none hari umugabo uruvuye mu yindi komine nyamutera donc twe twabaga muri nkuri ariko nyamutera duhana urubibi none hose giteri yanje hanaga n'amasegiteri ya nyamutera imbibi hamfete none abantu bo muri nyamuteri wabo bahingaga ibitoki none bagabaga bakagira imineke noneho police wajyaga gucuruza kure police wabonaga amafaranga menshi ubwo umuntu yavuye muri nyamutera arazamuka n'amaguru ajyanye imineke mu isoko ryo kumukamira nubwo entre tari inkotanyi zaturutse ahantu hitwa kuri Sinayi ni Gatovu haba n'ikigo cy'amashuri cya secondaire seze afite position aho abahuye nazo noneho zimutuza ikintu cy'igitewe ari yikoreye imineke none ziramubwira ngo naryo imineke ngo ayimare none umuntu we yagize ngo ni blague kubera ko nyine amfete uwo mugabo niwe byatangiriyeho amfete nuko yavuga ati turi icyo kintu uza ukiri imineke iryo uyimare none umuntu abona abantu batangiye kurakara baramukikije batangiye kumukubita imigeri batangiye kumukubita intuza bya bibuno by'imbunda by'ibiti aravuga ati none ibintu ni seri umugabo aricara ngo agiye kurya igitebo cy'imineke none uko abantu babaga ari kujya mu isoko babaga ari nk'umurongo wa mfete mu gitondo mu masambire bari kugenda bose bagiye mu isoko ngo barireme hakiri kare noneho ubwo bafashe umuneke wa mbere arawutonora ararya ari iwa kabiri biba biranze nuko arababwira ati rero mw'abantu umwe iki ni ikigeragezo mu mpaye iyi mineke ni njyewe deja wayitaze wayenze aravuga ati ni nk'uko kwa kuntu umuntu ateka ibiryo akarangiza byamukubise umwuka ntabwo arya neza aravuga ati naho nagira ati imineke ntabwo namara igitebo cy'imineke nk'uko inkotanyi ziramubwira ziti ok batugu turagufasha kuyirya tungu ari inyuma y'iwacu mu gasantre kitwa mu bibanza umugabo waba aramusatuye indarega baramubaga ariko wabira nk'ihene nuko ubwo amaze gupfa ntuku ukuntu twamusanze bafashe cya gitebo cy'imineke kubera ko inda bari bayisatuye basukamo imineke nyine mu nda bitatonoye nyine igisebo cyose bagisukamo ubundi nyine n'abantu batangiye kumva umuntu ari kwabira bakabona abasirikare baramukikije abantu batangira kuvuga bati none ibi ni ibiki abantu batangira kwiruka ubwo none babonye ko abantu batakiza none batangira kurekura amasasu erega nuko nguko iwacu byatangiye ofisi Roma muri 96 ubwo ikintu cyabaye ni uko nyine iyo posi yabaga aho ngaho i Gatovu abandi basirikare bari hafi babaga ku Mukamira none ubwo twarabonaga nta kurirwa uratinza kubera ibintu bari bakoreye uwo mugabo n'ukuntu nabirutse babakurikije amasasu twabonaga inkotanyi tugahita dutangira kujya kote abantu bakajya mu yindi kote nyine mu zindi segiteri none abagabo bagasigara bari gucungana nazo twabyitaga ngo ni ukuveya noneho zikaza zigasanga abantu bagiye noneho abagabo wenda bari bihisha kerike pare bakareba iyo ziri kunyura uwo zihuye nazo zikamwica ubwo nyine abandi nabo nyine ubwo abandi babaga birutse ubwo zikagenda mu mago gushakisha mu mazu niba ari nta bantu zigaheba nuko iragi iwacu kurya n'ibintu byatangiye icyo gihe bazaga mu mago bavuga ko bari gushaka iki abandi nyine tumaze kwiruka zabaga ziri gushakisha abantu ariko iyo urebye zabaga zifite cible y'abantu amfete zari zifite deja cible y'amafamiye zagombaga guheraho donc niho zaheraga dayeri donc iyo zakwinjira mu mago zaheraga kurayo
kuri ayo magu abantu bari bafite abasirikare abantu bari bafite abantu muri guverinoma za kera niho zaheraga nibwo uzabaga ziri gushaka ubwo zikabona none kujya kujagata mu yandi magu ziri gushakisha munsi y'ibitanda umuryango wawe nawe warashakishijwe mwebwe mwabibayeho gute wewe umuryango wanjye warashakishijwe cyane rwose twabaye victime ya FPR donc baradushakishije rwose banatwicama abantu batari bakeya ubu nyine utarapfuye n'impunzi baradushakishije rwose baranyice FPR yaranyiciye badukoreye agashamfete muri famille kubera ko nyine ukuntu byatangiye nabwo hari mu kwa gatanu ubwo twageze muri 97 deja mu kwezi kwa gatatu deja umugabo wa mwene nyina wa nyogokuru donc uwo mugabo yari muramu wa Nsabimana donc yari muramu we yewe yaratuye muri Nyamutera uwo yari umukozi wa commune uhera ari kugenda mu gitondo agiye ku isoko amfite jitomane ibyo nibwaza zifite amaliste yaragiye mu gitondo agiye ku kazi kuri commune amasasu pa nta kintu akoze amasasu ziramwica nyuma y'amezi abiri umugore we n'abana batatu zirabica ubwo nabwo nyuma y'ukwezi kumwe undi mwene nyina nawe wari utuye nawe muri commune Karagaho bita ku Rurembo n'umugabo we ziramwica zimwicana n'abana batatu harimo umuhungu we wari witwaga Bernard ufite 25 n'umukobwa wari ufite Vendeza wari urangije muri infirmière na son petit frère nawe wari ufite 14 nabo zirabica ubwo nyine ntago twe twari tuzi ko ntago twari tuzi ko ari twebwe dukurikiyeho nuko ubwo nyine mu kwa cyenda ubwo nibwo nyine ntabwo uzaje kwataka iwacu mu rugo kwa icyo gihe wari uri kumwe na icyo gihe nari ndi kumwe na nyogokuru wanje kuko niwe twabanaga aho ngaho mu rugo kubera ko abandi ba data wacu bigaga muri secondaire babaga muri interina i Gatovu donc bazaga nyine rimwe na rimwe baje kureba baje kudusura no kudufasha imirimo muri weekend nuko ubwo nibwo zaje nyine gutera iwacu ubwo nabo bana nyine ba bene nyina bari barahungiye abana ba bene nyina bo ku Rurembo no muri Nyamutera bari barahungiye iwacu ariko nyina parama nyogokuru yari azi ya mfete yari azi ibintu bizaba ariko twe ntampe detaye kugira ngo wenda ntacike intege ndi n'umwana uhera abizi ko ndabyibuka aje kuvuga ati ya mfete batazadutsinda hano twese abo bana aza kubohereza ahandi ubwo dusigarana nawe nyine nje nsigarana nawe ariko twebwe twabaga ahantu nyine dutandukanye kugira ngo batazatwicira rimwe kubwo rero mu kwa cyenda nibwo inkotanyi noneho zaje kwataka iwacu noneho zari zarashize pozisiyo amfase y'iwacu ahantu hitwaga ku Gasenyi ku musozi donc ni umusozi wari hagati y'iwacu n'ikigo cya gisirikare cyo ku Mukamira noneho mu gitondo mu masaha 11 tugiye kubona tubona inkotanyi ziri kuzinga ibintu amashitingi ziri kuko zaragendaga zigahita zubaka amashitingi nyine kuri pozisiyo yazo nuko noneho turavuga tuti tugize imana iriya pozisiyo iragiye noneho turaryama wenda ku Mukamira ni kure zizajya zirajya kugira hano twaryamye ubwo ariwe musa kumwe za mu gitondo noneho kubimenya mfete ubwo hari ikintu ntavuze tubonye ibintu bikomeye hagiye ikintu bita amarondo kugira ngo abantu abagabo nibo bajyaga ku marondo bakajya gucunga nijoro bakarara abacu bari gucunga kugira ngo barebe yuko inkotanyi zaza bazibona bo bakirukanka bakajya kubyutsa abantu bakavuga ati zaje ziturutse aha ubwo mwerekeza aha nuko nyine ubwo twabimenye viya y'abanyamarondo baravuga ati inkotanyi zaje nuko tubona zikoreye ibintu byose ziraza noneho inkotanyi zigeze ahantu habaga akantu kaka karifuru k'imihanda itatu yahuraga zari nyinshi pe zigabamo ibice noneho igice kimwe kigana cerekeza muri Karago ahantu bita muri Kirimbogo
ikindi gice kiza noneho iwacu noneho kigeze iwacu hasi iwacu wabaga agasantere bita mu bikingi nazo zigabamo kabiri nazo zimwe zirakomeza aho bita ku kintu haba agasantere abantu bajya gusengera izindi zinyura munsi y'iwacu munsi y'inzu mu muhanda wanyuraga munsi y'iwacu noneho zijya ahantu twari twaraye noneho kubera ko ntabwo twararaga mu rugo amfetse ntabwo twararaga mu rugo twirirwaga mu rugo ku manywa wabaga hari kubona turi kuzicunga noneho apure tukajya kurara mu ngo z'abandi kugira ngo zitazaha dusanga noneho kubera ko nyine aba ba informateri byageze aho bari bazi naho twaraye duhe inkotanyi zaje ziza aho twaraye noneho tugiye kubona tubona inkotanyi zije ahantu twari twacumbitse karamera arambwira ati ati uyu munsi sinzi ko turazikirerega amfeto yarabirosantaga yari azi ko yari yarabimenye ariko nyine byari iby'abantu bakuru bagahisha nuko ubwo turiruka noneho twirutse inkotanyi ziradukurikira zifata imbunda mu ntoki ziradukurikira noneho ahantu twageze aho mu gasantere kitwa mu bibanza juste aho nakubwiraga bagiye wa mugabo byahereyeho hari umugabo twari duturanye nawe zaje kwica nyuma witwa Gafroduwari tuba turahuye ari kwiruka nuko naratubwiye ati rero mukecuru mwebwe kubera ko uzadusatire kuko ze ziri kwiruka c'est impossible ko twagomba kuzicika amfete avuga ati ubwo ziri kwiruka komusa wenda ziragana aho ngaho mu gitaba ni ahantu abacengezi bakundaga gukorera rupuri iyo babaga bamaze kurwana inkotanyi zari zihazi avuga noneho mwege mudeviye mumanuke hasi ni ahantu hitwa mu kiryamo ariko ni mu kabande uvuye ku gasozi ukamanuka hasi mwe mudeviye mugiriye hasi ubwo wenda tuvuge ko bari gushaka abacengezi nubwo wenda zirakomeza zirahita zikurikira nyine ubwo zizi ko abacengezi banyura hariya nibo zirakurikira erega ubwo tuba turamanutse iyo hasi ubwo nyine cyari ikivunge cy'abantu bari kwiruka zatangiye kurasa twari deja ari segiteri yose kuko icyo gihe segiteri ryinye yose yari yatatswe nuko twari abantu ba segiteri yose ntabwo twari turi munsi ya 600 abantu bari kunyura nyine inzira zitandukanye duhunga ubwizo ndi kukubwira zagiye ziri kugana muri Karago nazo zari kwica iyo ngiyo naho ni muri segiteri yacu aho zanyuze none ubwo ahantu twamanutse mu kabande zaradukurikiye none ako kabande twamanutsemo urabona sitirikitire yo muri Ruhengeri duhunga ni imisozi ya pre ni imibande zazi ndi kubabwira zigabye imice zagiye ku kintobo zageze aho hari umugabo witwa Muhindi wo hejuru y'iwacu twari duturanye idonko yaratuye munsi y'umukingo ariko uri kureba aho hasi muri ako kabande twari twagiyemo izo zindi zazigiye ku kintobo nazo zigabyemo groupe imwe isigara ihagaze aho nyine aho ngaho mu kabande twagiye iri kureba nyine muvoma zose turimo iyo hasi indi irakomeza ijya ku kintobo kuri santarari nayo nyine bikikije nyine uwo musozi turimo noneho za zindi zadukurikiye zo ziramanuka zidukurikiye nyine iyo hasi noneho tubonye bituyobeye turavuga donko ni mu mubande zimwe ziri hariya izindi zadukurikiye izindi nazo ziri kuri santarari ku kintu bo ziri kutureba turavuga rero tuti ok niba bimeze gutyo reka twege tudeviye tujye muri Nyamutera kuko twanagura bino Nyamutera noneho turavuga tuti reka tumanukire nyine aho ngaho mu mubande yavemo wayo kuba wataraverisa ukirimo hasi utanyuze mu misozi noneho ukajya muri Nyamutera turamanuka tuvuze ngo tugiye muri Nyamutera ntitugeze nyine nka ku mirometero 3 tuba duhuye n'abantu bo muri Nyamutera niho bari guhungira iwacu bari kuvuga bati kuva 9 z'ijoro savapa muri Nyamutera ati bamaze abantu kandi twari tuje iwacu natwe byakomeye turavuga tuti birakomeye amfete zarahamagaranaga zikavuga ati mwe muturuke muri Nyamutera mwege muturuke ku Mukamira abandi muturuke yo muri Karago noneho turavuga tuti ubu dukora iki turongera dusubira inyuma kandi inyuma za zindi zari zadukurikiye kuko ni nabo muri Nyamutera nabo izi izo zo muri Nyamutera zari zabakurikiye juste noneho zidukwentereza amaho hagati izo muri Nyamutera zirahagera iza zindi zadukurikiye ziraho noneho za zindi zihagaze kuwo mugabo witwa Muhindi nazo ziramanuka zidusangamo iyo hasi nizo zari ziri kuri santarari ku kindi nazo ziramanuka zidusangamo aho hasi nuko noneho
ibintu bibaye kawututari ukanyura hano ugasanga inkotanye ihubwira iti hagarare gura rushwa n'ubusagarara upfe hakiri kare utanagowe c'est pas possible none ubwo ntekereza ibintu nari maze deux jours mbonye iha hontu bita muri muri mumbura buturo muri nyamutera justement donc nari maze imisi nari nchatse kwinjira mu nzu noneho ngeze yo nyine abantu barambira ati nyabuneka ati kwa ko zaiza nsatiri inkotanyi avuga tutatwicisha wowe komeza wenda ntaguziranyura hano nuko inkotanyi rero zaiza babonye kare nyine narakomeje zaiza babonye ko binjiye mu nzu ziragenda zita zifunga inzu zita zisuka amajerekani ntago zazaga gutya zazanaga n'amajerekani ya esanse ubwo zirangije inzu zirayitwika abantu bose abantu bari barimo bose bapfiramo nuko ubwo nyine tumaze kubona ko inkotanyi zadukwenshejemo aho ngaho ide ya mbere abagabo bagize be barimo aho ngaho bavuze bati rero birakomeye ziratumara nta muntu uzarokoka reka tujye kwisha mu nzu noneho tuba tugiye mu nzu noneho kubera ide nari mfite iyo imaji nari nkiyibuka mu mutwe ubwo nyogokuru ndamubwira nti nyogokuru nitujya mu nzu nta kindi zirakora baraza kudutwika nk'uko babigenjeje ubundi mu murabuturo avuga ati nta kunda tureka tugende batwice avuga ati bumaze kunanirwa n'ubundi nta nibo bazanyica bo ndemera tujya mu nzu noneho ubwo mwajyaga mu nzu ariko mugafungura akadirisha muri kuriya muvoma yazo ubwo nyine izo zimaze kumanuka ziri no kujya ziratabaza ziri kuvuza akaruru nk'abantu bari muri stade ziri kuvuga ngo hariya mu nzu hariya ngo harimo abantu benshi ngo izo nyine zo kwa muhindi zamanutse ku kindi bo zamanutse n'izo mu nyamutera ziri kwa avansa zagezemo hasi turi kuzumva pe yara amabote n'ibiki ubwo inkotanyi zimaze kudusatira neza nje binyanga mu nda ndabwira abantu nti zigiye kuza kudutwika c'est pas possible ndavuga nti gupfa il y a pas de problème ariko agutwikwa ubwo inzu ngira nyogukunda ngira nti écoute njewe je pars bandasohotse nsohotse abantu bose baravuga bati niko bimeze baradutwika abantu bose basohoka mu nzu none tugeze hanze amasaka yarageze nka hano tugikugenda mu masaka wagira hari ugasanga uhura n'inkotanyi ukanyura hari ugahura n'inkotanyi mana yise nijuru ubwo noneho niho kwarambwira ati rero mfasha yari yambaye inkweto ari inkweto zo mu Rwanda za plastike abakecuru bakunda kwambira zitwa mwamine arambwira ati kwa ko imvura yaguye ati menye inkweto arizo ziri gutuma ntashobora kugenda ati mfasha zino nkweto noneho niruke n'ibirenge nuko inkweto ndazifata noneho yari afite n'akantu kakasero yakunda kunshiriramo ibiryo nyine kumbwira ati umunsi naguye wenda ukaruko kuzarye ntuzicwe n'inzara nuko ubwo niwe yasigara agafashe n'inkoni ye ngo njye mfashe za nkweto ariko nyine inkotanyi turi kuzibona komusa noneho kubera ko zuzaye zatukwenshe izo zari ziri guseka mfe zivuga se nk'abariya bari mu biki nuko ubwo turiruka amasasu amabombe noneho hari ahantu nanyuze mu migano urusasa sinzi niba mboneye ibyo ari byo donko ni nk'ishamba ry'imigano noneho ninjiramo ngezemo boherezamo amasasu imigano ingwaho ariko noneho ndi gutraverisa ngeze nk'ariya imbere zimwe zirankurikiye ngeze nk'ariya imbere nsanga izindi ziri inyuma zitegereje nyine abantu barasohoka mwaho ngaho ndongera ndagaruka nsubira inyuma kandi n'inyuma n'ubundi hari izindi nkotanyi zinkurikiye yarimo yambwiye ngo herega ngo uhagarara ngo uri muri Rwanda n'ubusa ngo uruhuke hakiri kare ndavuga nti ekute gupfa ndabyemeye ariko gupfa mbazwa mfete zakurasaga ari uko wazisize ziri kubona ya pamu wayo kugira zigufate zikubage ubwo ubwo nari maze gutandukana na nyogokuru deja kuko byageze igihe nyine urusaku rw'amasasu tumaze kuba separe ubwo ninjiye mu rusasa ngarutse nibwo na deviye nsohote mu rusasa ndebye nk'ahariya ndi gushakisha ahantu nyura ngiye kubona mbona inkotanyi zamufashe zamwifatiye gutya kuvugana nazo ari gusaba imbabazi nk'umwana ziri kuvuga ngo nguyu duhonko zari zizi uwo zifashe ku buryo zabaye nka kizikoze fete zirahamagara ngo ari hano
ari gutabaza ati bana baje ati mumbabarire nkaho ari ikintu yakoze ubwo nyiramagambo ze za bavuganye ntago nakwirirwa ndayasubiramo kugira ngo nta ntarinda nashokana abana be batanigeze abonongera no kumubona kuva muri 94 nanjye ariko nta nubwo nabona imbaraga zo kuyavuga nuko gusa saba imbabazi biranga nuko arangije ziramubwira ngo napfukame arapfukama nuko nyine ziramwica ntago ndirirwa ndajya muri details ukuntu zamwishe kugira ngo nanjye ubwanjye bimfashe kwa ubwo nari mpagaze ndi kureba neza nuko zibanza no kugira nta nubwo zicaga gusa zanarasahuraga zibanza no kumwiba zibanza kumwambura amafaranga yose yarayifiteho n'ibiki nuko ngiye kubona mbona nyogokuru araguye arapfuye ubwo kaka ntuza yari afite nakubwiraga yanshiragamo ibiryo nagiye kubona mbona akaguhe nkiriya mbona ibiryo biri kwa nkiriya nuko aba arapfuye ubwo nyine kwa ko zari zabaye nyine nk'izahuruye nyine ziri aho ziri kubyina ubwo ndavuga nti oke tefason ngiye ukurikiyeho ubwo nyine abantu na turongera turakomeza muri iyo senari y'abantu umuntu umwe muri kumwe ko kanya ugasanga yapfuye ukamugeraho ziraho ziri kwica abantu ziri kwica amahene turiruka ariko ikibazo ntabwo twiruka ngo turenge muri ntuza mu kantu katagira nuko kangana kubera ko ziza rwose nariruka ahantu nanyuza akaba ariho ngaruka kagira hariya ngasanga zirahari bo ubwo dukomeza kwirukaho nandi kumwe n'umugabo witwa twari duturanye yari afite umwana wari ufite nk'imyaka 3 byageze aho abona biranze yaramufite ku rutugu none inkotanyi ziri guhamagara ngo kirango ni igitera hamwe ngo mumugifate mu maboko umugabo abonye biyoberanye afata wa mwana aramubwira ati sha iyi situation nuko ibi imperimese voilà avuga ati nindokoka ubwo nzabyara undi nawe nurokoka ubwo bonne chance afata wa mwana wamurambika hasi ubundi umugabo ariruka ubwo twari turi kumwe nanjye mukurikiye noneho ariko twajyaga turagenda turatana twahuraga nyine ageze nkaragahura n'inkotanyi nanjye nagira ngo ahura nazo tukongera gukubitanira ahantu twanyuze ubwo nyuma y'iminota nk'itatu naje kugaruka nyine ahantu nanyuze kuko twizengurukagaho nsanga wa mwana azamukubise icyuma hano deja apfuye donc urabona hari icyuma kiba ku mbunda ya karacinikofe nicyo zamukubise hano mu mutwe ubwonko bwasohotse ariko nyine ibyo byari ntuza banavuga nti ninjye usigaye ufite faso donc nanjye nabona gurupe imbere yanjye navugaga nti biri gutinda noneho n'amasasu yankurikiraga sinzi mbamva amasasu atamfashe imana ikora ibitangaza nuko ubwo aho ngaho nyine twari abantu benshi abavuye muri nyamutera ntazi abo bantu b'iwacu abaturanyi bose ukanyura ku mirambo ko musa bapfuye bo ubwo kubera ko zose zikonsantiye aho ngaho mu mubande byageze aho noneho abaturage bakwepye bihishe bahagarara ahandi hejuru aho nyine zahoze bari kureba ibintu biri kubera iyo hasi noneho kubera ko hari amasaka ari hari akantu k'agatumba k'amasaka abantu nyine kubera kutwirukaho twayavuye hanze habaye nk'ikibuga wagira ngo nta myaka yigeze ihamera noneho abantu bari kuvuga ati abantu bari iriya hasi bagendesheje none abantu baza guhagarara hejuru nyine ku misozi kureba ibintu biri kubera iyo hasi uko bumvaga amabombi iyo hasi amasasu nuko babona abantu bari kwiruka noneho ubwo sinzi ukuntu na deviye gutya inkotanyi hari undi muntu zari ziri kubaga w'umugabo kuko mfite iyo zajya kubaga umuntu zazaga ari nyinshi urabona kubaga umuntu urota kugira ngo zimuzirike zimubage zabaga ari nyinshi noneho mba mbonye faye noneho yo kuba nasohoka muri ako gaserikire n'uwo mugabo ariko turi kumwe noneho turiruka turazamuka none inkotanyi ziradukurikira ziri kururasa none uko zamaze kubona ko zitaradufata amfete none ubwo abaturage baje aho ku misozi nibo badufashije baratwurira ndavuga bati kuraje bati nuko byagenze ati hano ntazi igihari ati zose ziri yongiye ati muzamuka ati kuraje nubwo nyirarane n'umuntu wabonye arambenye arahamagara ngo matata ngo ngwino ngo kuraje ngo abantu nyine bari gufana umupira kuri stade akandi abantu bari gupfa iyo hasi avuga ati nta kundi nyine nuko byagenze ubwo ndazamuka bankurikiza amasasu none maze kubona ko ahantu maze kugira amasasu atari no kuhagera kuko hari mu musozi
ndahagarara nanjye ndareba ibintu byabayo hasi urukubona imirambo nyine abantu baryamye imyenda iki nuko nzunguza umutwe ubwo narambwira ati ngwino ati ubwo nyine nuko ati ubwo tugize imana turarukiza tubwo wenda tuzapfeje turakomeza ubwo aho ngaho niko kubwira mfite twari abantu basaga 400 barenga twavuyemo turi abantu mu bantu basohotse muri iyo nzu harokotse njyewe harokoka umugabo witwa n'undi mugore witwa mukagabo sinzi ahantu yihishe mu kintu kimeze nka rigore noneho n'umuhungu wabagi wacu we yabonye abantu bose basohotse mu nzu we kubwa nyagasana aravuga ati inkotanyi zirahita zibakurikira ntabwo ziraza mu nzu warongera ahita kwepa asubira muri yanzu ajya munsi y'uburiri duhongo nitwe twarokotse aho ngaho nuko ubwo nyine njye naje kugenda muri abo bantu bari gutabaza ku gasozi naje gusangamo masenge donko ni mushiki wa papa ariko kwa se wabo nuko aramfata none kwa kone nabaye traumatize donko urumva twatangiye kugenda saa 11 donko twashoboye gukita aho ngaho muri ako gasa muri uwo mubande byari bigeze mu masaha 9 z'amanywa twahoze muri iyo muvuma komusa mu mvura y'amahindu none harahita mfata aranyirukankana aravuga ati si umwana nubwo nari nataye umutwe kubera urusaku rw'amasasu n'imirambo nari nabonye noneho ndiruka aramfata ariko nashakaga no kumusiga kuko nabonaga ibintu byose nari ndi kubona ari inkotanyi aravuga ati ngiye kumuhisha kwa masengera ahantu agiye kumpisha nyine kwa nyirasenge wa papa mu kandi gace zitari zageze angezayo nuko ikintu nibuka ni uko ariko ubwo angezayo mbere y'uko angezaho hari ahantu twahuriye ngo izo nkotanyi nababwiraga zagiye muri Karago twahuye nazo zigarutse ariko none hari habaye ibintu bya urabona bya niwaje biriya byiforma mu ntuzi yo hakonje tutari kureba imbere tugiye kumva twumva abantu bari kugenda n'amaboti imbere yacu nuko none uwo mukandura arambwira ati abo ntabwo baba ari abacengezi ntabwo bishoboka nuko arambwira ati rero kugira tuzigwemo ngiye gufata risk ati niba ari abacengezi turabimenye ariko bari nkana imbere yacu noneho baravuze ngo yemwe inkotanyi nta nubwo zadusubije zahita zirekura bombe rokete uduhita dusimbuka iyo hepfo mu mubande turongera turiruka iyo hasi encore noneho turaza kudevia kuri primaire yo kuryinyo turongera ubwo nyine tumva ngeze iyo ngiye kwa nyirasenge wa papa niyo nagiye kwihisha ariko ugira nibuka ngerayo nongeye kubyuka nk'ejo saa 3 nuko ubwo nyine mu nyirasenge wa papa we yahise nyine agenda mu dirigeante kujya gushakisha umurambo nuko katubwiye bamaze kwica nyogokuru ko zari zishimye cyane watubwira muri make impamvu zamushakaga cyane afite zamushakaga kubera ko yari afite liye direct na Nsabimana nta kindi donc zari zifite amaliste y'abantu bari bafite abasirikare bakomeye nicyo kintu cyawe zamushakiraga donc n'abandi na bene nyina n'abantu benshi zisha mfete zisha abantu benshi bo muri famille kubera juste Nsabimana abantu batigeze bakora politike nuko nyine nyuma ziraza n'iwacu zirahatwika rwose urugo rurahindagira hamaze ibyumweru bibiri hari gusha nuko ubwo nyine urugo rwari rwihagije mu biribwa tujya gucumbika kuko iwacu nyine hari haraguye kwa nuko tujya gucumbika nyine mu yindi segiteri badutiza inzu abari barasigaye niyo twagiye kuba nuko ubwo hari n'abandi babyara banjye nakubwira bishe babatsinda ahantu bita kumurama bari abanyeshuri Gatovu nabo nyine abantu bari barabatunze agatoki bari bagiye gusenga ahantu kumurama bavuye mu kigo i Gatovu ziragenda zibasanze ku murama umuhungu mushiki we na musaza we zirabatwika kubera isano ubwo nyine ubwo n'abandi nyine ba data wacu bari aho bageze aho nabo baza kubaho kura ko nabo bagomba gupfa babagaho muri enterina ubundi nyine bamaze guhamba nyine mama wabo nuko ubwo ariko hagati nyuma yaho nyine ameza ngaha purena donc na sogokuru nawe zaramwishe
Dongo muri distance itageze ku mezi atandatu twapfushije abantu barenga 18. Dongo byageze aho biba nka biba nk'umuco kuvuga ah kanaka yapfuye okay mushaka uburyo mujya kumuhamba. Nuko ubwo nyine ikintu cyagize nuko amfite umuntu wa declaré wabwiye ba Bonako na Bosco ko mama wawe yapfuye yababwiye ko nanjye napfuye kubera ko ntago amfite bumvaga ko byashoboka kubera ko abantu nyine bari bambonye ndi kuvugana n'inkotanya amaso ku maso abo bari barokotse amfite ubwo n'uwo mugabo twari twarokokanye ntago yari ahari nawe yarafite iyo agiye kwihisha ngo ababwire ko wenda narokotse ubwo nyine abo ba Bosco baje bavuga bati matata yapfuye na mama bayo nubwo nyine bageze mu rugo hari umugabo nyine wagize initiative basanga nyine yazogejeje umurambo wa zimaze gukora ibyo zikora zigiye muri pose basanga umurambo wa mama wabo wageze mu rugo nuko barashingura none baravuga bati rero mushingure bamwe ariko bajye gucunga zitatugwaho ankoro natwe zikadutsinda aha bamwe bashingure abandi bajye gucunga none indi groupe ijye gushaka umurambo wa matata njewe kubera ko amfite abantu baravuga se none umurambo zawujugunye kuko arigeze afataga sisiteme mbere yuko zikwica zikavuga ziti okay zikirirwa ziragutemberana ukirirwana nazo zikazagutsinda ahandi no mu yindi segiteri cyangwa mu yindi komine ubwo hari indi groupe yari yagiye gushaka umurambo wanjye nuko ubwo nyine finaroma wa mugabo nyine aje gushingura kuri nyogokuru nuko ubwo na wa masenge wundi wari waragiye kumpisha abandi bagiye gushaka yavuze ati amfite ati nabuze niyo mbivugana nanibagiwe ati matata yararokotse ati yagiye kwihisha kwa kanaka ubwo njye narabyutse jisto mbione nagiye kwihisha ndavuga ndi bite byagenze bite ndi hehe umuhungu nyine wari wansigaranye aho kugira ngo zitaza no kungwaho niwe wa ntiwansobanurira ambwira ati amfite ati byarangiye ati ntiwanyu fini ati wageze hano ejo saa 11 abo none ntangira kwibuka none ndongera mbaye nk'umusaza nkoro mpita mpaguruka ndavuga nti no ntago bishoboka ngiye kureba ko byagenze mba ndagiye ahita nkurikira ndagenda ngeze mu rugo nsunitse urugi rwo ku irembo imva niyo yanyakiriye mbona n'abantu b'abanyeshuri biganaga na ba Bosco nyine nabo bari baje kubatabara nuko mpita nikubita hasi nyine ariko n'abantu harimo n'ababonye bariruka kuko abenshi ntabwo bari bakaba bakura ko narokotse bavuga ngo ni umuzimu we ni ibiki nuko ubwo nongeye gukanga ubwo nari ngeze mu rugo mu masaha yine nsanga bararangije gushingura ubwo nyine kubera ko nahise nikubita hasi kubera ntuza traumatisme nongeye kubyukana nabwo mu masaha 10 nibwo nongeye kugira nyine abantu barangira bati ubu nta kundi ubwo nyine sogokuru nawe nyuma y'igihe gito nawe ziba ziramwishe nuko ngicyo ngaje gukomeza gukomera wewe byarakomeje ubwo hari data wacu wundi zishe nawe zimutsinze zamufatiye yaregeye mu isoko kwikora zimwicirayo nawe nuko birakomeza nyine ubwo abitidi ikomeza kubimwe inkotanyi tukazibona tukiruka noneho ubwo hari igihe nyine zakoze operasiyo zakoze operasiyo amfete twaturikumva radio juste mu turi kumwe n'abagabo noneho umugabo yari gukabuta BBC abaguye ku byombo byabo ariko hari nka saa 11 ubwo icyo gihe nyine nyogokuru yari yarapfuye deja twaramwibagiwe noneho ubwo muri operasiyo niho sogokuru yapfuye noneho inkotanyi ziravuga ngo ziri guhamagarana ngo ubu nimugera ngo kuri segiteri ngo Nsabimana avukaho ngo igihumeka cyose mu kirasa kwa musapare hazara umugabo kandi yari umugabo aravuga atari ku bintu umugabo tugiye kubona tubona amarira arize noneho ubwo twe twabimenye ubwo urumva hari mu masaha 12 n'igice ko musa horo twebwe re pauvre twari tuzi ko turavuga tuti tugize imana tubimenye mbere oru zari zarabyoruganije kera zizatugezemo zari ziri ahantu kereke pari mu masaka ni mu we mwaka icyo gihe aho ngaho hari muri fe ya 97 deja noneho turavuga tuti rero reka tujye gupreve n'abantu
komusa tuhite tukwiyeva kiba tuve muri hano muri segiteri tuhite tujya kuba kurara handi eh none kwa kugira ngo tumenye ko zahageze kare zo zazitegereje kugira ngo nyine bigere ninjuru mu masaha 8 z'ijoro kugira zifate nyine maximum y'abantu zibice zitanarashe amafuni none zimaze kubona muvoma bizarre ko abantu basana bari wokura nibwo zahise zahuka mu bantu hakiri kare mu masaha 2 z'ijoro nuko ubwo zikomeza kwica nyine ariko ntago twabonye ntago babonetse umwanya wo guprevena abantu ko bari bari mu mazu batetse abemeza kurari wabo baraharara abandi batangiye kwideparasa nyine ku gushaka rojoma handi mu muzindi segiteri ubwo nibwo zatangiye kutwahukamo kuva saa 2 z'ijoro turi kwiruka zisha abantu muri iryo joro kugira mu ejo mu masaha 8 zisha abantu ubwo nyine niho na sogokuru yapfuye nuko ubwo ndabyibuka rwose hari mubyara wa papa zaramwishe yamfite yari afite umugabo wacumbagiraga afite n'umwana witwa Roje noneho ubwo nabwo zagezeho ziradukwensa kuko zageze aho nabwo zirahamagara zimwe ziva muri Nyamuterankoro nabwo abaturage bivanga nazo noneho ubwo we zaramufashe nari nihishe kerike pari aho ko hari igihe zadufataga ku buryo ubusi yari ukwishisha amfete ziba zimugeze ahantu yari yihishe ziri kumubaga no ziri kubaga umugabo we umugabo yari yishe nka hano umugore yishe nka hariya nanjye nishe nka hariya inyuma y'igiti ndi gucunga nyine nuko ziba ziravuze ngo ziri kubaga uwo mugabo nyine kuko ntabwo yashoboraga no kwiruka umugabo ari gutaka noneho umugore kubera santima z'abagore umugore yari afite umwana witwa Roje w'imyaka nk'ibiri nuko yumvise ukuntu umugabo ari gutaka aravuga ngo Roje we ngo papa ngo ziramubaza ariko ari kwabi ari kusakuza nyine kubera no na santima nuko ubwo nyine zihita zumva umuntu aravuze zihita zimwumva zimubonye nawe ziraseka naho ziragenda ziramusatura nyine ziramubaga na Roje uwo mwana witwa Roje ubwo nanjye nari ndi nkaho kerike pare ngiye kubona mbona zifashe indi direksiyo nuko ari nabwo zabaze n'umugore wa ntuza uriya uba mu Rwanda rwarakabije umugore nawe yapfuye uwo munsi nuko ubwo nyine icyo gihe zica abantu nabwo ahantu hose wanyuraga ugasanga ni imirambo ku buryo hari ahantu bigeze gushingura urugo rwose bahita banafunga barugarira kubera ko nta muntu wari usigaye zirugarira abantu barugarira nyine famiye y'abantu 8 bose bapfuye umunsi umwe nta muntu usigaye nyine urugo rurafunga amatongo ubwo nyine ubwicanyi bwarakomeje hari abandi umuhungu witwa Rwanyamugabo rutuye ahantu hitwa Kukabashumba yari afite mwene nyina nawe tugira icyo dupfana we zabaguyeho gutya nkigiye mwaga ngo muri nko mu isoko zigahita zibagwa ukajya ku nuko zigeze nka hariya mutazibonye none bari bafite inzu yabagaho ngaho yari ifungije urugi rwa metalike mbere rero wacu baravuga ngo metalike ngo ni mutamerwa iyo wageze mu sebo babonye bavuga ati ntabwo turiruka bari bafite urufunguzo rw'iyo nzu y'iwabo bahita bafungura inzu bajyamo bahita bafunga n'inkotanyi zirababona zirakenda ziragiye ati rero muvemo cyangwa se uko muratinda kuvamo niko biraba bibi nuko gizigeraho zirabakomvinka ko nta kintu baraba uwo muhungu bari babiri we na mukuru we Rwanyamugabo na mukuru we mukuru we muri iyo nzu hari harimo igisuka kitwa amajaguni isuka gifite amenyo 3 komusa zarabafashe zirabicaza ziba zihereye kuri uwo mukuru we zihita zikimukubita ziri guhinga apana kuri kote y'agafuni zikimukubita hano amenyo uko ari 3 ako kantu amparalele hano muri ntuza zinakirekeramo nuwo nguwo kuko zabanyihere kuri mukuru w'umuhungu abonye ibibaye yahise yiruka aravuga ati banda se zimukurikiza amasasu ntiyamufata ubwo nyine zakomeje kwica abantu benshi cyane hari umugabo witwa Nsanzi ziciye umugore we nta nubwo nakwirirwa hari ndabivuga kubera ko ni traumatiza siritu ku badamu nuko ari mu mfu nawe zamaritse abantu nanjye ku giti cyanjye wanamubonyeho nuko n'undi mugore w'umugabo wari responsable wa segiteri yacu witwa nawe wari utwite umwana w'amezi nk'arindwi
naho zaramufashe ziramusatura uruhinja zirushira hano narwo zirarusatura nuko ubwo birakomeza nyine tuba twinjiye muri 98 kugira aho nyine twagiye kubona tubona indege ziraje indege zazaga zije gukora iki indege zaje zije kurasa abantu kurasa abaturage indege za gisirikare indege za gisirikare Oui, indege za gisirikare zaraje kurasa abantu iwacu kandi nta kintu abantu bakoze naho ukuntu byagenze nuko en fait ukuntu zicaga abantu nta kintu bakoze byageze aho abantu bari abasirikare ba GSFR bavuga bati rero nta kintu mwakoze ntago abantu barakomeza kwica abantu komusa nubwo bashaka imbunda wenda sinzi niba bari warazihishe n'ibiki nabandi bagabo basanzwe akavuga ati natwe ntabwo tuzapfa nk'imbwa niba hari imbunda natwe muduhereze voilà nubwo byagenze gute inkotanyi zaraje nabwo zije kwica abantu nubwo baravuga ati twebwe ntabwo tuzatuma abantu bapfa gutya kuko hari igihe muri segiteri yacu hari igihe zakoze operasiyo muri segiteri yacu ryinyo kintobo niyitwa rukoma na gatovu hapfa abantu 1400 abaturage none abacengeza bavuga ati noneho ntabwo tuzongera kuzitegereza amfete kutegereza kuzica abantu komusa ntabwo tuzatura zicunga nta muntu zayizica ubundi nyine turwane birangire ubwo rero niko byagenze zaraje zije kwica abantu abacengezi barazitega mbisikade baziteza mbisikade hari nka sambiri za mu gitondo ubwo tugiye kubona zasubiye inyuma tugiye kubona tubona zazanye dabor ubwoko bw'imbunda bwose bubaho bushoboka za burende iki nuko zirabombarida abantu mu baturage turiruka tugeriye muri nyamutera amabomba ari kudukurikira za katiwusha hari imbunda bazanye niyo yabanje gutangaza abantu turi kuvuga tuti noneho byakomeye tutazi ko indege zitwibikiye mbere yo kurasa abanza gukubita imirabyo nk'inkuba mfete ndiho kuvuga noneho ibi bintu nibiki nuko ubwo hari agasozi bari kurwaniraho abacengezi banze kuhava inkotanyi zananiwe kuhurira kandi zishaka kuhagera ubwo zihamagara amaramforo yose ashoboka muri kamuhoza hehe amayinite spesiyali byose biraza biranga nuko ubundi bazana amaburende ubundi barasaba ngo kuri ako gasozi abacengezi sinzi ukuntu bari bafite sitarateji bakihisha ubundi bakavuga ati mugere ntabo bakongera kuri bakongera bakarwana nuko baravuze ngo ubwo nyine twe twaramaze gufata strategy noneho yo gukabuta ibyabyombo byabo noneho abantu barakabuta ibyombo n'uturadiyo bakumva bari kuvuga ngo nongo haduyi ngo haduyi ngo muri segiteri ya ryinyo harano ngo ari kuzuka ngo ntago bapfa nuko ngo ntago ngo bapfa ngo c'est pas possible nuko reka tugiye kumva twumva basabye intervention y'indege kuko musa mbo noneho ubwo nari ndi kumwe na Bona na Bosco arantu twari turi ku gasozi nyine ariko nyine amasaha ibyo byakatusha bikirasa nuko ubwo turi kugenda turi hafi ya kote ya Nyamutera turavuga tutireka turi uko birarangira nuko tugiye kubona ubwo hari n'abandi bahungu babiri biganaga na ba Bosco bitwa Kabira na mwene nyine twa twagira turavuga tuti ntago byashoboka ka meme indege mukanya nk'isaha ubwo nyine bigeze mu masaha 8 tugiye kubona tubona indege eshatu mu kirere za gisirikare noneho Bona baravuze ati kandi ati ati ba bahungu ati ni seriye ati ryiza ati ziraje ati zije kurasa ubwo nyine umwe muri ba data bacu yitwa Bosco aravuga ati ariko Bona ati ntukagire uhahamura abantu ati urabona bishoboka ko baza kurasa indege hano uti Bona ati yanyabaza ati ibintu birakomeye Bona rero yari azi kwiruka aba arasimbutse asimbutse mba ndamukurikiye ubwo Bosco wenyine nawe atangiye kuba ntuza bagiye ku ruhande gato nuko tugiye kubona tubona indege zitangiye gucurama zabanzaga gucurama noneho umunsi ukabanza watumuka ubundi bombe ya mbere indege ziba ziraguye mwana y'isi n'ijuru urusaku rw'amasasu tutamenyereye rwa bombe z'indege abantu naho bari bihishe bose baratumbuka bariruka none turi kutumbuka turi kwiruka mu kivunge cy'abantu izi ndege none ziradukurikira ziri gukubita amabombe mu bantu umuntu umwe muri kumwe ukamugeraho nk'hariya yacitse akaguru
indege nka mfete zaramanuka nkahari ukareba nabantu barimo uru kugarana uzageze ziri kurasa nyine bona bonye ko birangiye turi kumwe aravuga ati mwukagira imana mwe ari apfuka mari kuba ati ko ndu muturage ati munchaka hiki ngo zizamwumva se bombe bombe indege nuko nyine kumbwanya gasanduka uniguye hariya wende umukingo kabari uri duka kugwa ubundi ugakomeza ugasuka mu kiruka indege ziradukurikira ziri kutwirukanga abaturage turagenda ubwo imvura ndanabyibuka igihe imvura yaraguye none maze kugwa n'imirabyo n'inkuba twinjira mu ishuri aho bita ku rurembo tugeze mu yindi segiteri muri Karago indege zadukurikiye tubuze uko tubigenza n'imvura twinjira muri ntuzo twinjira muri mu cyumba cy'ishuri muri lokali y'ishuri tukinjiramo gusa tukihanagura ngo turebe neza nta ndege ziba ziraje bikubise bombe mu yindi lokali iri nk'abakote ibikuta byose biragwa hari harimo abantu ubundi turongera turasohoka turamanuka iyo hasi zirakomeza kubwanya gasane tugiye kubona tubona ijoro riraguye buba burije yego nyine byageze n'injoro noneho indege nazo ntabwo zabonaga aho ziri kurasa ubwo ariko twe twavuye iwacu twageze muri Nyamutera mu yindi komine deja ariko kure pa nyine muri ntuza duhana urubibi twa twageze kure kamemo ubwo hari umugabo witwa niho twagiye kurara nyine niho waducumbikiye wari utuye iyo hasi nawe mu kintu cyo mu mubandi iyo hasi nuko bukiye mu gitondo nyine ngo urumva twirukanze nta muntu wari wariye turavuga tutireka tujye kureba noneho turazamuka n'amaguru nuko nyine kubera n'inzara tuzamuka turi gushaka imyumbati muri Nyamutera bahingaga n'imyumbati tukajya mu mirimo y'abaturage tugahekenya imyumbati n'ibisi ya gitamisi ngo ni gitamisi turazamuka tugeze nyine aho ngaho dusanga inkota nyine zarakamejeje noneho ziracari aho ngaho iwacu muri segiteri noneho ntabwo zishaka no kuhava par contre ziri kutwika amazu ziri gutwika amazu ziri no gusahura nubwo mfite zabanzaga gufata mbere yo gutwika zabanzaga mu ngo zari zifashije zabanzaga no gusahura nk'inka zarazitwaraga zikaza kuzirya nubwo nyine par exemple nk'iwacu bahatwika zazanye kajugujugu zikwiye mu kamira zifata ibintu bye intebe n'utubati ziratwara zijyana mu kamira nuko ubwo intebe nyine zira nuko ubundi nka zaraziryaga usibye icyo gihe jise gihe bavuga ngo nimugira ngo kwansaba imana uyumeka cyose mu kirase muri operasiyo niho zishe zirasa n'inka n'amahene n'intama icyo gihe zishe abantu zica inka zica n'abasazi izo umuntu warasagiye umusazi amfete twageze aho gupfa turabyemera ikintu tutemera twavugaga ati par contre nzapfa nte n'ubundi gupfa byo twageze aho turabyemera icyo gihe zishe abantu mana y'isi n'ijuru wagira ngo ukavuga uti ariko ibi bintu ni ibiki nuko ndabyibuka hari umugabo wari inshuti ya papa witwa Zaria twari tumaze iminsi duhuye zaramufashe nyine yari umugabo nyine wihagazeho waramubonaga nyine nuko zaramufashe we ziraseka ziravuga ngo dore we ngo dore ngo uyu mwene nyina wa kazitari naho zamwishe zaramubaze zaramufashe twari tumaze deje uruduhuye nicyo kintu cya nawe canshotse nuko ziramwica nuko zisha abantu icyo gihe rwose zirabaga abantu hari n'umuhungu wari urangije segonderi w'ahantu mu rusisiro rwitwa mu bacunda zaramufashe ngo nta n'ubwo yari azi ibyo ari byo yigaga mu bice bya za Butare yari ajeje gusura se nuko nyine abonye tubonye inkota nyabona abantu barirutse bose bigenze bite bavuga ati njye ndiruka sinakoze iki zaramufashe zimuzingira muri matora zirangije matora zirayitwika nuko noneho ise yari ahantu yihishe inyuma y'ibigega biri abahunikamo ibigore n'ibiki ari kure yabona ukuntu umuhungu wapfuye wari urangije segonderi muri iyo periyode bimwanga mu nda abonye ukuntu umuhungu ari gupfa ahita asohoka abantu yari yishe n'inkoni pa ahita akubita inkoni aravuga ati turampekuye agakenyuka mwe ati nanjye munyica ati nawe zihita zimwica nuko ariko zisha abantu benshi cyane amfete sinzi n'ahantu nabibona ngo naho nabihera cyangwa birangiriza zamaze abantu byaje gusa nk'ibigabanyuka mu byare
En fait, urebye muri bibiri iwacu ntago indege zahe zikiza. Ariko muri za ntuza muri za nyamutera na gatonde zahe zikiriyo. None iwacu ubwo nakubwira giwacu hejuru ku gasozi kaba giwacu muri 3 minutes zageza uzashira position. Donc iwacu ntago zahe zikiza none kwica no kwirukanka ku bantu ko musano no zahisigeze zirakoresha ubwenge bwo kuroba abantu iko ya system yawe yo kuroba nyine kagenda bakazaho. Okay, yarabuze c'est bon. Nariko muri za nyamutera na gatonde na zandusu indege zo zahisikiriyo kuko zanyuraga iwacu tuzireba mukantu kumva nyine amabombi yo hepfo nuko ariko ubwo nyine zisha abantu ubwo nyine hari ahantu abantu birukanse nyine uko nababwiye zadukwensaga abantu babuze ukuntu babigenza binjira mu rutare binjiyemo nibwo zagiye zijya kuzana urusenda urunguru rwa piripiri nuno zizana zigura n'amapine ibipine by'imodoka ziragenda urusenda ruvanze n'ibipine by'imodoka ku muryango w'urutare zirahungiza zishira mu mwotsi zirangije zizana sima zita zikorutiraho abantu bose bari bahungiyemo barahamba bagumamo nyine bapfiramo bamaze kubishwa n'umwotsi w'urusenda n'amapine zisa zifunga nyine icyo gihe zanahamaze n'iminsi itatu kuzitegereje ko sima yuma kugira batazagira usohoka nyine urumva za nkotanyi amfete zakoze agasha muri ruhengeri zakoze ibintu byageze aho amfete nge nageze ndavuga ntari ku imana kuko navukiye iyo nshobora mamaga inda yikavamo simbona ibintu kubera ko kubona indege iri kurasa abantu iri kwiruka abantu ku bantu umuntu umwe muri kumwe ugasanga yacitse amaguru cyangwa se ugasanga akaguru hariya nta muntu uhari niho navuze nti nkuko agira imana mu ibintu n'ibiki abantu bari barabaye traumatize abagabo iwacu nta bagabo babayo abagabo bari barashize utarapfiriye muri nkamira nyine zamwishe muri icyo gihe iwacu abagabo bariyo ni generasiyo yanjye nibo bagabo naho ubundi ntango ziriyo nta bagabo bariyo barashize nuko ku rugo ku rundi nta muntu hatari imviro imbere yiwe noneho urebye abantu bapfiye ahantu muri za nyamutera bita muri za mubayo na za mbura buturo munsi y'imikingo byageze igihe ugasanga umuntu yarapfuye wenda yaravuye mu yindi komini ntuzi niyo ava tumuzi zaramwishe bagahita bashyira munsi y'umukingo bakacaraho umukingo c'est bon hari ibyobo byinshi nzi kaho babyara abanye nakubwiye batwikiye ku bahambye mu cyobo kimwe ari abantu 16 ahantu bahambye ndahazi bari muri 16 barimo ubwo muri icyo gihe bapfuye ahantu baguye muri za n'ahantu bita ubwo ni muri ibyo bice bya ntuza icyo gihe bavuga ko hapfuye abantu 390 ariko 98 zari impinja zinkotanyi zabishe donc abo babyarabanje bagwe bari babahambye mu cyobo kirimo abantu 16 donc ubwo nyine twarakomeje turiruka donc nirutse kuva muri 96 muri 2000 nibwo byatangiye kwikaruma ariko zahe zifite system yo kuroba abantu ziba twara amfete ntabwo twari tranquille muri gatonde ho byari bikomeje no muri nduzu none ubwo imagine ko ndi narije nirutse ndi kumwe na bona tugera muri segitere muri commune twa nyakabanda muri gitarama tuvuye muri nkuri ihotanyi zaradukurikiye zitugeza muri gitarama donc twarenze ndusu gatondi yo hepfo turagenda muri gitarama abo twananiwe iki turagenda tusaba amazi nyine nubona abantu muri gitarama nyine ntabwo bari bakiri shusure shoke nyine byose zarabakoreye nyine muri ava nuko nyine bavuga ati ubwo nyine munywa amazi ubwo nyine nuko kuraje ko nuko nyine baduha amazi turongera nyine n'abari badukurikiye ubwo nizo n'inkotanyi zabwiye muri gitarama zahitaga zimenya ko hari abantu bavuye ahandi baje
nuko tukongera tugasubira inyuma tukaberereka abandi badukurikiye tukongera tugasubira iyo twavuye kandi abadukurikiye bakiriyo nuko twakuraga déplacement intérieur nuko ubwo nyine abantu barapfa pe abantu barapfa byageze aho gupfa nuko nyine ukana ko yapfuye okay est-ce que muramwa abaye bamushinguye bamugejeje mu rugo cyangwa baramuhamba iyo yapfuye nuko nyine buri wese ategereje gupfa waje kuva mu Rwanda nyuma yaho nyuma yaho naje kuva mu Rwanda kuko deja ntabwo nari nishimye kubera ibintu by'agashinyaguro abantu bakwiciye bari kuza nyine bakabona imva bakavuga ngo mbese ngo bano bantu ngo kadogo ngo bimeze bite ntashobora kuvuga ngo nimwe ntashobora no kurihingutsa ngo barishwe nuko nyoneho bikubitiraho kujya gutaburura kujya gusenyagura imva ya papa na son frère bahisize iki ngo n'imbunda zitabyemo ngo kubera ko ngo afitanye ngo isano rya hafi ngo nsaba imana donc ibyo bikaba ko musanga uri kujya gutaburura iyo ni shock igize ubwo nyine mbonye ibyo byose mbibonye kandi ibintu bakoze nyuma nuko nanjye mbunda ko nari maze no kurangiza secondaire bari bamaze ku hari ibintu bashatse kumbeshera byagombaga kunshisha umutwe nuko ndavuga rero n'ubundi byahereye kera donc nta mwanya ngifite muri kino gihugu ubwo nyine duhitamo gufata inzira y'ubuhungiro nk'abandi erega tuba duhunze gutyo nyine abandi bore barahunze kera nyine ubwo ninjiye na mushiki wanjye twari dusigaye tubonye ko nyine bagiye kuduca umutwe bavuga tuti ni ukugenda ubwo tugenda ubwo ngubwo nyine tuba turahunze ibyo byose wanyuzemo aya masasu wahoze wumva uno munsi hari igihe bikugaruka hari terapi mbese waba warakurikiye cyangwa umeze utse uno munsi mfete nta ni maje mbona mfete buri gihe mbibona nk'ibintu biri kuba hari n'igihe mbirota rwose nkabyuka mu mutwe byivanze zifite ibintu by'indege hari igihe binzamo gutya ndyamye nkavuga nti mwana y'isi nijo ngasanga ndi kwirukanka meze nk'umuntu wazuri kwiruka nyine nabize ibyuya ndi kwahagira ariko namfete ni ibintu binzamo buri munsi ntabwo nshobora kubyibagirwa mfete ntabwo nshobora kubyibagirwa ntabwo bishoboka ntabwo ni nta bintu by'abantuza nigeze njama ariko nta nabonye nta kintu byampindura wa mfete nta usibye ko nyine navuze reka wenda mbivuge hari abantu bagiye barambwira rero ifu kugira abivuga komeza bizagira aho bigire kubera ko ntabwo nabivugaga pare kontra igihe nabaga nicaye mu bantu bavuga ibintu byo mu Rwanda bavuga ibintu by'inkotanyi bakabona mpinduye isura cyangwa ndahagurutse mbise ngenda nta kintu mvuze ubwo nyine abantu barambwira rero ni ukuzabivuga ufira amezire bizagira aho bishire sino bizakubera ikibazo gikomeye kwa nuko erega nadesize kuvuga ngo mbivuge ndebe ko hari ikintu byazamfasha sike ni antuka ndabyumva deja inkotanyi yarashe nyogokuru n'ubu duhuye navuga nti wewe imaje buri gihe nza mu mutwe ndamubona rwose ngavuga nti n'uyu ubwo nyine ko ikintu canciye intege vrema gufungirana abantu mu rutare kandi urwo rutare narwo nari ngiye kurwinjiramo mfete noneho gutwikira abantu mu nzu mfete umuntu apfa umunsi wageze ndabona nari ngiye kurwinjiramo inkotanyi zaradukurikiye mpageze nsanga umurongo mbona ko ndajya kuhagera zahageze nje ndakomeza ubwo rero mu bintu byanshutse vrema kubona indege iri kwiruka ku bantu abaturage kubona umuntu aza agafungirana umuntu wagiye mu rutare agafunga kubona ufate amajerekani ya esansi ugatwikira abantu mu nzu ubwo usibye abo ngabo nakubwiye mu mburabuturo hari abandi 340 ahantu bita muri humiro naho ni muri segiteri yacu nabo zatwikiye mu nzu ubu bari 340 umubare ndawufite ndawuze ariko bakaza bakavuga ngo bari kurwanya ngo nabacengeze abacengezi bayi
hari n'igihe mfite ari ibintu bitaga sungamane sungamane zafataga abantu tukagenda tukabicaza ahantu arantu za zadufashe noneho ntabwo inyagamburiro twabonye zitujyana ahantu zabyita ngo ni muri sungamane turicara ahantu mu gasantre zituhatamaze iminsi itatu nta muntu uri kurya impinja ziri gupfa kubera inzara mugore adashobora guhereza umwana jamais ibere jamais imvura iri kutunyagira zaradushizaho zaradukikije ibifaru bya burende noneho hari ahantu zagiye zituryamisha hasi ziri kutubwira ngo niziterekane abacengezi ngo ziratunyuzaho intuza burende noneho ziraturyamisha gutya ku murongo ureba ifuri y'abantu umwe aryamye komusa burende igaturuka hariya nyine ngo uje kunyura ku bantu mana yisi n'ijuru abantu bavuga ati mwoka agira imana mwe tugatabaza uti nta bacengezi bari muhana nabyibukanye n'umugabo wageze aho yaraturika aravuga ati rero kugira ngo ibintu by'abacengezi namwe bibe kirere twebwe nta bacengezi barimo hano ni abagore n'abana natwe basi ubwo mwadufashe ni presque secteri yacu muhamagare bene wanyu bagende noneho bajye kubashaka muboneho mube muri kumwe ubwo turitwe turi hano ariko ibyo bintu birangire turi hano twe turi abaturage none abacengezi ubwo nyine bari nibo basigaye none mugende mujye kubashaka inkotanyi zikatureba zigaseka ngo ntago ngo muzi ibyo muri kuvuga ngo mugomba kutwereka abacengezi aho bari abacengezi ntago twe turi abacengezi erega twadutegereje gupfa nsinzira umugabo yarababwiye ati mugende noneho ngo tumwadufashe turi abaturage muri kubibona none mujye kubashaka mubafate inkotanyi ziratinya reka twadutegereje gupfa nyuma y'iminsi itatu imvura iri kutunyagira hari mu kwezi kwa kane muri Ruhengeri imvura iri kugwa ku bwa Nyagasani nibwo abacengezi baravuze rero tugiye gukora iyi ndereri bari abantu bangana kuriya barapfa icyo gihe hari nyine sisitemu inkotanyi zaravuga ngo Ruhengeri na Gisenyi ngo zizahatera itabi ngo cyangwa zizajye kuzana abaturage muri Uganda nyine ngo bari bazaza ku baturage ngo abaturage bashaje bavuye ahandi cyangwa zihatera itabi reka nibwo nyine abacengezi bavuze bati rero abantu bangana kuriya ntibapfa nkoro fini reka nibwo bagize gutya mu masaha 11 z'umugoroba baranserikira avuga ati tefaso abantu bo gupfa barapfa aho ugira bose bapfe twebwe tugiye kwataka ziriya nkotanyi upfa pfe ariko ntabwo turabura abo turokora reka nibwo abacengezi bazanserikiye nyine barataka nyine ziruka nyine uw'isasu ryafashe riramufata arapfa cyangwa arakomereka ariko kamemu twavuyemo havuyemo abantu ariko zagomba kutwica twese deja hari ubwana bwari bwamaze gupfa umwana si wameze angahe aramara atemerewe nyina atemerewe kumuha ibere umwana nyina adashobora kumuha ibere imvura ubwana bwari bwamaze gupfa nuko rega tuvamo gutyo nyine uw'isasu ryafashe riramufata ariko nyine kamemu ni grande partie yararokotse ko ariko nyine za inkotanyi zishe abantu amfite abantu bo muri Ruhengeri baracecetse ariko ugeze muri Ryinyo uraseka ugapfa uravuga uti buri rugo imvu kandi nta muntu ugira ikintu akubwira usibye ko muhura mugaseka nk'uwo mugabo twarokokanye aracyari we yarandebaga nta nubwo twabivugaga yarambwiraga ati kuraje sha gusa ubwo nkamenya ibyo ambwiye ubundi tukagenda nawe inkotanyi zishe abantu hari umukapiteni witwaga Rugambwa ntabwo nzamwibagirwa uwo Rugambwa yari umugome pepepepe yishe abantu muri Nkuri yishe abantu muri Mukingo ku buryo ubajije umuntu wo muri Mukingo cyangwa wo muri Nkuri cyangwa muri Nyamutera ukamubaza uti koroneli Rugambwa kapiteni Rugambwa nyuma yaje kuba majoro na koroneli abantu bahita bakubwira ngo merci beaucoup yishe abantu we yarabagaga gusa ariko uziza abantu iki ntago ari njye wamurashe ntago nari umusirikare yaguye muri ambisikade bamurasa isasu rinyura ahantu umuntu urashwanyuka amaze gukira we yaravuga ngo ngiye ngo nzumvikana ngo n'umuhutu ngo wo ku Ryinyo ngo muri Ruhengeri na Gisenyi
ngaruko ngumunwa wanje ngo wasubiye uko mama yambyaye yisha abantu ndavuga nti mwo kagira imana naramwiboneye n'amaso mpana yisi n'ijuru yisha abantu agiraho yari nka petit déjeuner en fait ikintu cyose cyabaga ahita avuga ngo oh ngo abo ngo bavuye kuryinyo agahita azana batayo arasa hari none twagiraga ibyago hari n'ibintu by'ibishangi iwacu n'utuntu tw'utuyaga bataga bajugunya mu nyine mu kiyaga c'est bon ubundi nyine ni udufuni abagore bo nibo batwara udufuni gusa n'abandi bagiraga ibyago bakabafata urumva ariko rugambwa yigeze kwica abantu ahantu bita inyabirehe muri mukingo hari umuhungu nigeze kumva ari kumuvuga nanjye ndahita mvuga nti nti niwe pe kubita abantu intuza imitwe intuza imbaho imbaho mu mutwe zitwa imbabari n'utubaho tuva ku giti komusa iyo bari ababaji bari kubaza akabaga cyaye kameze nk'umupanga kubita abantu mu mutwe kwa musubwongo bugahita bujya hariya ariko umugabaje umuntu waho ngaho kubyo umuntu yitwa munwa twamwitaga munwa uramuzi ahita aba shoki kubera ibintu yakoze sinzi niba akiriho niba ariho yewe imana izamufashe imana izamwifashiriza kabisa ubwo nyine ubwo hagati aho ubwo ndi kukubwira kote papa kote mamubwiye muri mukingo byari sho naho nawe hari mubyara wanje zabaza ufite imyaka 21 arangije segonde ari kumwe na karumuna ke kitwa devota nuko nyine nawe zabanje kumukorera ibyamfura mbi nyine kumufata ku ngufu n'ibiki ubwo zirangije zibatera ibyuma nyine bombi nako karumuna ke iyo ngiyo nyine muri mukingo ngayo nguko ay'inkota nyine nibirebire nta byazamara iminsi ngahira ntabwo wabivuga ngo ubirangize mutatatu njya ngushimire kuba washoboye kutuganiriza kuri temoignage yawe ngira ngo hari benshi batabishobora no kuzafasha nabo kugira bazavuge wenda nabo njya ngubaze hari message wumva watanga nyuma y'ibi byose umaze kutubwira nk'uko ubona u Rwanda rw'ejo mbese kubatureba njye message natanga ni uko abanyarwanda ntabwo abanyarwanda baremeye kwica na mfete message rero natanga ni uko abanyarwanda buri wese nta muntu n'umwe utarapfushije umuntu kandi umuntu yishwe rero message natanga ni ukugira ngo abantu boroherane abantu bose bagire uburenganzira bumwe umuntu wese wiciwe yaba ari inkotanyi zica abantu interahamwe zica abantu kandi abantu bose iyo umuntu apfuye yishwe aba yishwe rero birababaje kugira ngo umuntu yumve ko abandi bantu batapfushije ibyo bintu nibyo biteza n'ibibazo nyuma mfete rero bavuga rero abanyarwanda ntabwo bapfushije bakwiye kugira uburenganzira bumwe tukoroherana ubundi ubuzima bugakomeza nyine njye ndumva ariyo message natanga naho kuvuga ngo kanaka ngo wazibukuwe undi nta burenganzira afite mbona bizatera ni ikibazo gikomeye mfete ni ikibazo gikomeye kishobora no kubyara ibindi nyuma kubera ko ntabwo wabwira umuntu ko ari avuga ati kanaka afite uburenganzira bwo kurira uhora unjyeho sinshobora sinshobora kuvuga umuntu arambajije ari we wishe iwacu ngo uriya ninde uryamye hariya byagenze bite ndenka pabure kumubwira ngo nimwe nkavuga ibindi nyuma y'ibyo ukagenda ukajya umuntu wapfuye mbere kinareye na voire n'ibyo mu rwanda wapfuye 4 après 5 yava jenoside ukajya gutaburura imva ye ubu ntago nzi niba ntuza umurambo umubiri wa papa na somfure ntabwo nzi niba esikiriya cyaramwe aho ngaho je ne sais pas rero icyo nasaba njye na message natanga ni ukorohera na mfete abanyarwanda dufite amateka yihariye twese twarapfushije ubundi ubuzima bugakomeza ubundi nkarangiza nihanganisha imiryango yabuze ababo nyine keza suwa muri 94 muri jenoside
kiza suwa muri Kongo n'ibintu byose byabaye nyine iwacu abo twarokokanye nyirugo no kwihangana bose ndabihanganisha abantu babuze ababo ubundi tugakomeza etape y'indi y'ubuzima kugira ngo duhore twikwicwa n'agahinda numva ari ibyo na ariyo message natanga kuri buri wese murakoze namwe kandi kuba mwara mwashoboye kunyakira nuko namwe murakoze ndabashimiye kabisa ngayo ngo